turi mu mpera z'umwaka, mu minsi mike benshi mu isi barizihiza umwe mu minsi mikuru ya Gikristo ukomeye, umwe mu minsi mikuru ya Gikristo ihindura isura y'isi n'abayituye. Ariko ni bangahe bakora ibirori mu izina rya Kristo? Kristo umwana w'Imana wavutse agakura akicwa agahambwa akazuka akajyanwa mu ijuru nk'uko bamwe babyemera. Ibyinshi tuzi kuri Kristo twabyigishijwe mu madini, turanabisoma cyangwa se tukabisomerwa mu bitabo by'iyobokamana. Uyu munsi niwe shingiro ry'imyemerere ya Gikristo. Gusa isi yabayeho mbere y'uko Kristo aza mu isi, yabayeho indi myaka 1000 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, abantu bakamumenya, bakamenya ibikorwa bye, bakamwizera, bikarangira hanavutse imyizerere n'imyemerere imwubakiyeho ariyo ya Gikristo. Iki gihe Kristo ataraza mu isi, abemera bemeraga iki? Nihe sano iri hagati y'imyemerere y'abari batuye isi icyo gihe mbere y'uko Yesu aza mu isi n'imyemerere y'abatuye isi uyu munsi nyuma y'uko Kristo aza mu isi? Abantu amamiliyoni n'amamiliyoni mu isi bakaba bitwa abakristo, imyemerere imushingiyeho. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Ibyo tugiye kuvuga hano byose ni ibitekerezo n'ubushakashatsi bwa Peter Joseph. Peter Joseph ni umunyamerika wandika akanatunganya za sinema, afatanije na Dorothy Milne Mudrock, abantu bajya bita Achary S, banditse urukurikirane rwa za sinema mbara nkuru bise Zeitgeist, aho basobanura aho imyemerere ya Gikristo igomba kubikura inkomoko. Uku niko babitekereza. Muri isi yacu hagomba kuba nta bintu byinshi bitanga ibintu byiza ku batuye isi nk'izuba. Izuba ntabwo riduha ibintu byiza gusa, ahubwo ritubeshejeho. Izuba ni ubuzima. Muri iyi si huzuye inyandiko zigaragaza abantu bubaha, bakunda kandi bagasenga izuba. Ntabwo ari uyu munsi babikora gusa, kuko nibura mu myaka 1000 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, abantu basengaga izuba nk'Imana itanga ubuzima. Biroroshye kubumva kubera ko buri gitondo rirarasa rikazana umucyo, ubushyuhe ndetse n'umutekano. Nk'uko abemera Imana bavuga ko Imana ari umucyo w'isi, abemera zuba nabo bavuga ko izuba ari umucyo w'isi. Twese tuzi ukuntu bafite ukuri. Umwijima uragatsindwa, twese nta wukunda. Izuba ni ryo riwudukiza. Izuba ridahari twese turabyumva uko byagenda. Ibihingwa byacu ntabwo byakura, kandi ubuzima kuri iyi si ntabwo bwarokoka. Ibi byose nibyo byahinduye izuba ikintu cyaramijwe kandi kigasengwa n'abantu benshi mu myaka ya mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi. Bari bazi umumaro w'izuba, ariko ntabwo bibagirwaga inyenyeri. Bari bazi kwitegereza inyenyeri kuko bari bazi neza ko zibafasha kumenya ibigiye kuba mu birebana n'ikirere nk'ubwira kabiri, cyangwa se zikabafasha kumenya igihe ukwezi kuzuye kuzazira. Inyenyeri, ubwira kabiri, ukwezi, ibi abakristo barabizi cyane. Mu isanzure habamo ibintu byinshi bitanga urumuri cyangwa se bitanaka dushobora kubona kubera ko byamurisweho n'izuba. Ibintu biri mu isanzure dushobora kubona turi ku isi byitwa corps celeste, n'inyenyeri zirimo. Mu kirere hariho ubwo inyenyeri zishyira ku murongo ku buryo ubona zishushanyije ikinyampande runaka cyangwa se zigakora ishusho runaka. Ishusho cyangwa se ikinyampande gishobora gukorwa n'inyenyeri bitewe n'uko zitondetse ku murongo cyangwa se zipanze mu kirere yitwa constellation. Iyo bafashe izuba bakaricamo ibyerekezo bine: amajyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba n'uburengerazuba. Ubwo baba barishushanyijemo imirongo ibiri inyuranamo imeze nk'umusaraba. Buri cyerekezo uturutse ku zuba kigiye gifite constellation kiringaniye nazo. Ni ukuvuga buri ruhande rw'izuba rugiye ruherereyemo ibinyampande bikozwe n'inyenyeri 12. Ibinyampande 12 ubwo ni constellation 12. Uko isi izenguruka izuba mu gihe cy'amezi 12 igenda iringanira na buri kimwe muri ibyo binyampande. Ukwezi wavutsemo, ubwo muri uko kwezi isi yari igeze aho iringaniye n'ikinyampande runaka muri bya binyampande bikozwe n'inyenyeri muri ibyo 12. Twebwe ikinyampande twavutse isi iringaniye nacyo tubyita horoscope. Bakavuga ko ufite horoscope runaka kubera ko wavutse isi igeze kuri constellation runaka cyangwa se ikinyampande mwitiranwa nyine ku bazi bya horoscope. Byose byari bishingiye ku zuba. Izuba ryafatwaga nk'umuremyi, Imana zuba, umucyo w'isi, umucunguzi w'abantu. Izuba ryari Imana isumba byose, ariko hakaba n'izindi mana cyangwa se abafasha b'Imana isumba byose bayigaragiye, aribo bya binyampande bikozwe n'inyenyeri bizengurutse izuba.
no kuvuga iyi izuba riringaniye n'ikinyampande cy'inyenyeri kigaragara mu kwezi kwa kane ubwo icyo kinyampande cyangwa se iyo constellation iba ari imana y'imvura kubera ko iyo cyagaragaye imvura iragwa uko niko mu myaka 3000 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi abanyamisiri bari bafite imana yitwaga Horus yari imana y'umucyo yahoraga igenda mu kirere Horus yari imana y'umucyo ariko ikagira umwanzi witwaga Set buri joro Horus na Set bararwanaga maze mu gitondo Horus gatsinda intambara ikohereza Set mu yindi si aribwo Horus yagaragaraga imurikira abantu umucyo mu yandi magambo Horus yari izuba Set ikaba umwijima intambara y'umucyo n'umwijima niyo nkuru yabazwe cyane ku isi mu birebana n'imyemerere no mwiyobokamana ry'ubu niko bimeze dore inkuru y'Imana Horus mwibuke Horus yari imana yo mu myaka 3000 mbere y'uko Yesu avuka Horus yavutse ku itariki ya 25 y'ukwezi kwa 12 ibyarwa n'umukobwa w'isugi witwaga Isis abantu bamenye ivuka rya Horus babimenyeshejwe n'inyenyeri yagaragaye mu kirere mu burasirazuba igihe yavukaga Horus yagiye kuramywa n'abami batatu ku myaka 12 Horus yari umwigisha ku myaka 30 yarabatijwe ibatizwa n'umubatiza Anap Horus yari ifite intumwa 12 bagendanaga bakora ibitangaza yigeze no kugenda hejuru y'amazi Horus yaje kugambanirwa n'umuzimu witwaga Typhon irabambwa irahambwa nyuma y'iminsi 3 irazuka ibi byanditswe ko byabaye mu myaka 3000 mbere y'uko Yesu Kristo avuka hari izindi mana byavuzwe ko zanyuze mu nzira nk'izi ngizi Tamize imana yo muri Sumer yabayeho mu myaka 2600 mbere ya Yesu yavutse ku itariki ya 25 y'ukwa 12 ibyarwa n'isugi yitwaga Simeramise iyi yasengwaga nk'umwami n'umucunguzi yaravutse irakura ikora ibitangaza yangwa na bamwe ikozwe isoni yarapfuye maze mu buryo bw'ibitangaza irazuka Atise imana y'abagireki yabayeho mu myaka 2200 mbere ya Yesu yabyawe n'isugi ku itariki ya 25 y'ukwa 12 yarabambwe iricwa irahambwa nyuma y'iminsi 3 irazuka Krishna imana y'abahinde yabayeho mu myaka 900 mbere ya Yesu yabyawe n'isugi yitwaga Devaki ijya kuvuka hari inyenyeri yatse mu burasirazuba imenyesha abantu ukuza kwa Krishna iyo ni intumwa zayo bakoze ibitangaza byinshi nyuma y'urupfu rwayo yarazutse Dionysos yo mu Bugereki yabayeho mu mwaka wa 500 mbere ya Yesu yabyawe n'isugi ku itariki ya 25 y'ukwa 12 yakoze ibitangaza byinshi birimo guhindura amazi divayi yitwaga umwami w'abami umwana umwe rukumbi w'Imana itangirijwe n'iherezo nyuma yo gupfa yarazutse Mithra yo muri Perse yabayeho mu 2200 mbere ya Yesu yabyawe n'isugi ku itariki ya 25 y'ukwa 12 yari ifite intumwa 12 yakoraga ibitangaza aho yabaga hose imaze gupfa yamaze iminsi 3 mu mva irazuka yari imana yitwa gukuri n'umucyo umunsi wo kuramya Mithra no kuyisingiza wari ku cyumweru Krishna Buddha Sarvahana Zulis Horus Odin Zoroaster Indra Bali Jao Atis Xamolxis Deva Tat Mikado Adonis n'izindi mana nyinshi zabayeho tutaraza ku isi abazisengaga nabo batabayeho mu bihe bimwe bavugaga ko zavutse ku itariki ya 25 y'ukwa 12 zabyawe n'amasugi zarapfuye zirazuka nyuma y'iminsi 3 zari zifite intumwa 12 izi zose bazise imana zuba Godson kubera ko zari imana zatangaga urumuri kubera iki ibi byose mu gushakisha impamvu reka tuvuge ku mucunguzi wa vuba wizerwa n'amamiliyaridi y'abantu mu isi Yesu Kristo Mesiya inzira ukuri n'ubugingo wabyawe n'umukobwa w'isugi witwaga Maria ku itariki ya 25 y'ukwa 12 ahitwa Bethlehem ivuka rye ryamenyeshejwe n'inyenyeri yagaragaye mu burasirazuba nk'uruhinja yaramijwe n'abami batatu yabaye umwana watangiye kubwiriza afite imyaka 12 y'amavuko ku myaka 30 yabatejwe na Yohana umubatiza yarafite intumwa 12 yagendanaga nazo akora ibitangaza birimo no kugenda hejuru y'amazi kuvura abarwayi kuzura bapfuye yamenyekanye nk'umwami w'abami umwana w'Imana umucyo w'isi itangirijwe n'iherezo n'andi mazina nyuma yo kugambanirwa n'intumwa yitwa Yuda imugurishije ibiceri 30 yarabambwe aricwa arahambwa
Nyuma y'iminsi itatu arazuka ajyanwa mu ijuru. Ivuka rye rirasa n'irihuye n'imikorere n'imibereho y'imibumbe n'uyu wacu urimo. Mu isanzure, inyenyeri yakakurusha izindi zose yitwa Sirius. Sirius iherereye mu burasirazuba ukurikije aho turi twebwe ku isi. Mu ijoro ryo ku itariki ya 24 y'ukwa 12, iyi nyenyeri ibiringaniye n'izindi nyenyeri eshatu nazo zimurika cyane. Abafite ibyuma bireba imibumbe bajya bazibona. Izi nyenyeri eshatu ziba zishoreranye bakazita Orion's Belt. Mu myaka ya kera mbere ya Yesu bazitaga Three Kings, abami batatu. Aba bami batatu bashoreranye ndetse n'inyenyeri murika kurusha izindi zose ariyo Sirius, zose ziba zimurika zerekeza urumuri rwazo iburasirazuba, aho izuba rirasira. Mu ijoro ryo ku itariki ya 24 y'ukwa 12 ziba zerekeje urumuri mu burasirazuba, aho izuba riba rigiye kurasira ku itariki ya 25 y'ukwezi kwa 12. Igihe Yesu Kristo yavutseho. Bisa naho izi nyenyeri eshatu bita Three Kings cyangwa se abami batatu ziba zishoreye indi nyenyeri imwe yaka cyane ariyo Sirius, zose ziba zerekeza urumuri ahagiye kurasira izuba, ahagiye kuvukira umwami w'abantu bamwe na bamwe bemera izuba nk'Imana. Birasa neza neza nkaho abemeje itariki ya 25 y'ukwa 12 nk'ivuka ry'umukiza n'umucunguzi bemeraga izuba nk'umukiza. Kuwa gatandatu ku itariki ya 22 y'ukwezi kwa 12 muri uyu mwaka w'2018 nibyo mu bumenyi bw'ikirere bita summer solstice, solstice d'été kuri twebwe. Kuba mu majyaruguru y'isi bizaba ari solstice d'hiver, winter solstice, kubera ko bo kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa 12 nibwo batangira itumba. Solstice bivuze iki? Ni iminsi ibiri mu mwaka aho izuba riba riri kure cyane mu kirere ku buryo amanywa aba maremare kurusha ijoro. Solstice d'hiver nibwo amanywa aba ari magufi ijoro rikaba rirerire. Ku bantu bo mu majyaruguru y'isi badutanze kuba abakristu, banatwigishije Kristu, uyu munsi mugufi n'ijoro rirerire biba ahagana ku itariki ya 22 y'ukwa 12. Kuva ku itariki ya 22 kugera ku ya 25 harimo iminsi itatu. Muri iyi minsi yegera itariki ya 25 y'ukwa 12 izuba riba rirahagana mu majyepfo ku bantu bari mu bice by'Uburayi. Riba riri mu majyepfo kandi rikaba ari rito cyane. Amanywa aba ari magufi kandi hakonje cyane. Ijoro niryo riba rirerire. Uko kubura izuba ku manywa muri ibi bihe ku bantu ba kera cyane cyane abaromani byari ikimenyetso cy'urupfu. Bakitaga Death of the Sun, urupfu rw'izuba. Birirwaga amanywa yose hari ikibunda izuba ridahari, bagahora bafite ubwoba ko izuba ritazagaruka ko ryapfuye, bagahangayika cyane bahangayikijwe n'uko izuba ryapfuye burundu batazongera kubona umucyo. Mu gihe cy'iminsi itatu haba hari ikibunda, ku itariki ya 25 y'ukwa 12 izuba riragaruka, ryongera kuzamuka mu majyaruguru, urumuri rukagaruka ku banyaburayi n'abandi batuye mu gice cy'isi y'amajyaruguru. Izuba, umwami w'urumuri, umucunguzi, aba yongeye kubavukira ku itariki ya 25 y'ukwezi kwa 12. Iri ni ihurirana risanzwe. Ivuka ry'umwami w'urumuri ari we zuba n'ivuka ry'umucunguzi n'umukiza Yesu Kristo birahurirana. Mu gihe cy'iminsi itatu, mu gihe cya solstice d'hiver, izuba umwami w'urumuri, umuremyi w'ubuzima ku isi, ripfa iminsi itatu. Kuva ku itariki ya 22 rikazuka, rikagaruka ku itariki ya 25. Ku wa gatatu ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa gatatu mu mwaka utaha w'2019 ku bantu bo mu gice cy'isi cy'amajyaruguru, nanone aribo bazanye ubukristu, bizaba ari cyo bita equinox. Ni igihe kiba kabiri mu mwaka. Kuri twe bo mu majyepfo y'isi byabaye ku itariki ya 22 n'iya 23 mu kwezi kwa 9 muri uyu mwaka. Equinox ni igihe izuba riba riringaniye neza neza n'umurongo mugandu ugabanyamisi kabiri ariyo equateur, ku buryo riba rikubita imirasire yaryo neza neza kuri uriya murongo. Iki gihe izuba riba ryohereza imirasire ityaye cyane kandi myinshi, urumuri rukaba ari rwinshi cyane, bakavuga ko ari bwo izuba riba ryanesheje umwijima bidasubirwaho. Iki gihe mwiyobokamana kera nibwo bizihizaga kuzuka kw'izuba no kunesha umwijima. Ku bakristu hagati y'itariki ya 22 y'ukwa gatatu n'iya 25 y'ukwezi kwa 4 haba hashobora kubamo pasika, izuka rya Yezu, bagahimbaza izuka ry'umucunguzi Yezu. Nanone irindi hurirana hagati ya Yezu n'izuba mu birebana n'imibumbe, ihuriro rya za constellation cyangwa se bya binyampande bikozwe n'inyenyeri rikoze ibyitwa signs of zodiac,
ni amatsinda y'inyenyeri 12 ahora agaragiye izuba. Izuba umwami w'urumuri, Imana kuri bamwe. Izuba n'izi constellation 12 bibanye neza neza nk'uko Yesu yabanaga n'intumwa ze 12. 12 umubare uri muri Bibiliya inshuro nyinshi. Imiryango 12 ya Israeli, abahungu 12 ba Yakobo, abacamanza 12 ba Israeli, abami 12 ba Israeli, ibikomangoma 12 bya Ismael, abagaragu 12 ba Dawidi, intare 12 za Salomo, amatsinda 12 y'abamarayika, n'izindi 12 ziri muri Bibiliya. Mu myemerere ya gipagani cyangwa se itari ya Gikristo, bagira ikimenyetso cy'uruziga ruciyemo umusaraba, bigaragaza izuba urumuri rw'isi rufite constellation cyangwa se amatsinda y'inyenyeri arugaragiye muri buri ruhande rwa wa musaraba. Hakaba harimo amatsinda ane y'inyenyeri. Iryo zuba cyangwa se urwo rumuri rw'isi bajya barushyiramo ishusho ya Yesu, nka kwa kundi ishusho ya Yesu buri gihe ku mutwe haba hariho imirasire. Bo bakemera ko Yesu ari Imana zuba, bakavuga ko Yesu ari izuba, umwana w'Imana, umucyo w'isi, umucunguzi w'isi uzagaruka ku isi nk'uko abigenza buri gitondo azanye urumuri mu isi nyuma yo gutsinda umwijima buri joro, akagaragara mu ruturuturu aturuka mu bicu, aje kweza imyaka, gususurutsa isi n'abayituye no gutanga ubuzima ku biri mu isi. Abahanga mu by'imibumbe kandi bazi imikorere n'imyitwarire y'isanzure n'ibirimo bihura cyane n'ijambo rikoreshwa cyane mu iyobokamana. Ijambo ryanditse henshi muri Bibiliya, imperuka cyangwa se impera y'ibihe. Muri Matayo igice cya 28 umurongo wa 20 iri jambo rirahari: mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Imperuka y'isi iri no muri Matayo igice cya 13 umurongo wa 39. Umwanzi warubibye n'umwanzi, isarura n'imperuka y'isi, abasaruzi n'abamarayika. Matayo igice cya 24 umurongo wa 3. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa be baza aho ari biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, nk'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Hari n'ahandi henshi muri Bibiliya handitse iri jambo. Mu bumenyi bw'imibumbe, impera y'ibihe, imperuka cyangwa se ibyo bita age mu rurimi rw'icyongereza, bifitanye isano n'ibyitwa the precession of the equinoxes. Abanyamisiri ba kera bizeraga ko buri myaka 2150 equinoxe cyangwa se wa munsi izuba riba riringaniye na equateur, uba izuba rigeze imbere y'amatsinda y'inyenyeri zikoze ikinyampande cyangwa se constellation itandukanye n'iy'ubusanzwe ryajyaga riba rigezeho muri ayo mezi. Ibi bigaterwa n'uko uko isi yizengurukaho ubwayo, umurongo muganda isa naho izengurukaho uhagaze ukora uruziga, uko igenda yimuka mu mezi izenguruka izuba, niko yizengurukaho wa murongo isa naho izengurukaho ukagenda ukora utuziga. Kugira ngo izuba rizahiture amatsinda yose y'inyenyeri 12 rirasa imbere ya buri tsinda, birifata imyaka 2150. Buri tsinda ry'inyenyeri kugira ngo ryisange imbere y'izuba bifata imyaka 2150. Ubwo bizafata imyaka 2025 na 800 kugira ngo izuba rihetura amatsinda yose y'inyenyeri uko 12. Abanyamisiri ba kera imyaka 2150 bayitaga age. Iyi myaka yashiraga bavugaga ko age irangiye, bakayita impera y'ibihe cyangwa se imperuka y'ibihe. Kuva mu mwaka w'4300 mbere ya Yesu kugera mu 2150 mbere ya Yesu yari age cyangwa se cyari gihe bise age of Taurus the bull. Ubwo ku Banyamisiri kuva mu mwaka w'4300 mbere ya Yesu kugera mu 2150 mbere ya Yesu habaye imperuka. Kuva mu 2150 mbere ya Yesu kugera muri rimwe nyuma ya Yesu ni ikindi gihe, n'indi age. Ubwo habaye indi imperuka ya age cyangwa se igihe bise Aries. Kuva muri rimwe nyuma ya Yesu kuzagera mu 2150 turi mu gihe bise age of Pisces. Iki gihe nabwo nikirangira azaba ari indi mpera y'igihe cyangwa se azaba ari indi mperuka ukurikije imyemerere y'Abanyamisiri. Buri gihe cyangwa se buri age cyangwa se nanone buri precession of equinox irangwa n'ikimenyetso runaka. Age of Taurus yarangwaga n'ikimasa. Age of Pisces turimo uyu munsi irangwa n'amafi abiri anyuranyemo. Ni age cyangwa se ni igihe kirangwa n'amafi kubera ko mu 2150 izuba rizarasira imbere ya constellation yiswe Poisson, ni imbere y'amatsinda y'inyenyeri akoze ibinyampande bimeze nk'amafi.
kuva mu mwaka w'2300 mbere ya Yesu kugeza mu 2150 mbere ya Yesu yari age cyangwa se cyari giye bise age of Taurus the bull cyangwa se igihe cy'ikimasa ibitwabivuzeho. Iki gihe izuba ryari ryararasiye imbere y'itsinda ry'inyenyeri rimeze nk'irikoze ikimasa baryise toho. Bibiliya yera mu gitabo cyo kuva ibice 32 umurongo wa 3 n'uwa 4 haranditse hati abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo bazishyira Aroni arazenda zishyira mu gifite ishusho ashaka aziyazamo igishushanyo cy'ikimasa baravuga bati iki nicyo mana yawe wa bwoko bw'abayisiraheli we yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Iki gihe abanyayisiraheli bari bagomeye imana biremera indi mana ikozwe mu ishusho y'ikimasa. Musa cyangwa se Mose wabayoboraga yagize uburakari atwika icyo kibumbano cy'ikimasa. Iki gihe nibwo age cyangwa se impera y'ibihe cyangwa se nanone imperuka ya mbere yari ibayeho. Bari bavuye muri age of Taurus cyangwa se igihe cy'ikimasa batangiye kitwa age of Aries. Uyu munsi abayahudi mu masinagoge cyangwa se mu nsengero baracyavuza ihembe. Hari inyandiko zivuga ko Musa cyangwa se Mose ari we watangije igihe cyangwa se ibyo bita age ya Aries ariyo yabanjije iyo turimo uyu munsi. Iyo turimo uyu munsi ni Pisces ari irangwa n'ifi. Ni igihe cyangwa se age yatangijwe na Yesu Kristo. Amafi imwe mu nyamaswa zivugwa cyane mu isezerano rishya. Yesu wagaburiye amafi abiri abantu 5000. Hari abigishwa be yahaye amafi nyuma yo kumara ijoro ryose baroba ntibagira icyo bafata. Hari ibimenyetso byinshi by'ifi mu birango bya Kiliziya. Muribuka tuvuga uburyo inkuru zigaragaza amateka y'Imana z'Abanyamisiri n'Abagiriki zihuye neza neza n'inkuru ya Yesu. Hari izindi nkuru nyinshi zo muri Bibiliya zisa neza neza n'inkuru zagiye zandikwa mu myaka ya kera Bibiliya itarandikwa. Hagati y'umwaka wa 2800 n'ibihumbi 2500 mbere ya Yesu, ubwami bwa Sumer yaje kuba Mesopotamia ariho mu bice birimo Iraq ubu ngubu. Ubwo bwami bwategekwaga n'uwitwaga Gilgamesh. Mu gihe cy'ubwami bwa Gilgamesh, imana zarakariye abari batuye isi icyo gihe maze zibateza umwuzure, ariko zibwira uwitwaga Utanapishtim ngo yubake ubwato bunini azajyanamo n'umuryango we ndetse n'imbuto y'ikinyabuzima cyose kiriho kugira ngo baroko ku mwuzure bazongere bororoke. Ushobora kuza gusoma ikitwa Epic of Gilgamesh, uraza gusanga iyi nkuru isa neza neza niyanditse mu itangiriro igice cya 6 ku murongo wa 13. Imana irimbuza abantu mwuzure ariko ikarokora Noa. Hari indi nkuru yanditswe mbere ya Bibiliya mu gitabo cy'Imuka Misiri umutwe wa 2 bavuga ivuka rya Musa cyangwa se Mose. Yabyawe n'umukobwa maze amuhisha mu gatebo ku nkombe y'amazi kugira ngo atazicwa. Uwo mwana yaje gutorwa n'umukobwa w'umwami waje kumurera ndetse amwita Musa. Mu mwaka w'2250 mbere ya Yesu hari inkuru imeze nk'ingi yanditswe. Umwami witwaga Sargon yatwaraga igihugu cyitwaga Akkad. Yarabyawe ashyirwa mu gatebo ashyirwa ku nkombe y'uruzi ahungishwa bishi. Yaratoraguwe arerwa n'umwami Uruzababa birangira nawe abaye umwami. Musa yamenyekanye nk'uwahawe amategeko 10 y'Imana ngo yahabemera mana bose. Mbere y'umwaka wa 50 mbere ya Yesu abanyamisiri bagiraga igitabo bari barise The Book of the Dead cyabagamo amategeko menshi basomeraga abantu mu gihe cyo gushyingura. Amwe mu mategeko yarimo yari nka sinibye. Mu mategeko ya Musa ho baravuga ngo ntukibe, sinishe. Mu mategeko ya Musa ho ni ntukice. Ntabwo nigeze mvuga ibinyoma. Mu mategeko ya Musa harimo iribuza abantu kubeshya. Hari abantu bashingira kuri izi ngingo bakemeza ko imyemerere y'Abanyamisiri ariyo shingiro ry'ubukristu mu isi. Batisimu, ubuzima nyuma y'urupfu, urubanza rwa nyuma, kuvuka ku mukobwa w'isugi, urupfu n'izuka, kubambwa, gucungurwa, umwuzure, Pasika, Noheli n'indi migenzo myinshi byose byanditswe ko byakorwaga kera cyane Yesu ataraza mu isi bisa naho byateguraga ubukristu cyangwa se ubukristu bukaba bwarabihereyeho. Bibiliya nicyo gitabo gitagatifu cya Gikristu. Zimwe mu nkuru zicyanditsemo zigenda zihura neza neza. Inkuru y'umuntu umwe igashyirwa no ku wundi cyangwa se inkuru ebyiri zikaba zisa. Igitabo cy'intangiriro muri Bibiliya ntagatifu kivuga uwitwa Yozefu wavutse mu buryo bw'igitangaza akaba yari afite abavandimwe 12 umubare ungana neza neza n'uw'abigishwa ba Yesu. Yesu nawe yavutse mu buryo bw'igitangaza. Uyu Yozefu aba bavandimwe babaje kumugurisha ku mafaranga 20 bivuye ku gitekerezo cy'umwe mu bavandimwe witwaga Yuda.
niwe wazanye igitekerezo cyo kumugurisha. Yesu we umwe mu bigishwa be 12 niwe wamugurishije amafaranga 30, we ntagari 20 wamugurishije, nawe yitwaga Yuda. Yosefu yatangiye gukora afite imyaka 30, Yesu yatangiye gukora afite imyaka 30. Bibiliya nicyo gitabo kivuga inkuru za Yesu, kikavuga aho yavukiye, aho yakuriye, ku nkengero z'inyanja ya Mediterania, azenguruka ibi bice byose ari kumwe n'abagabo 12 bavura abantu, bazura abandi, bakora ibitangaza birimo kugenda hejuru y'amazi n'ibindi. Muri iyi myaka Yesu yabayeho ndetse naho yabaga, habaga abanyamateka n'abanditsi bamenyekanye cyane babayeho neza neza mu myaka Yesu yabayeho, ku buryo bakabaye bari bamuzi, barimo nkwitwa Autius Perseus, Lucius Junius Moderatus Cormela, uyu yanditse inyandiko nyinshi ku buhinzi, hariho uwitwaga Dio Chrysostom, Justus Tiberius n'abandi benshi. Abangabo bakaba banditsi n'abanyamateka babaye mu bice bivugwa ko Yesu yari atuyemo, babayeho mbere gato yuko Yesu avuka cyangwa se nyuma gato yuko Yesu apfa. Ariko nta kintu na kimwe mu nyandiko zose banditse, nta kintu na kimwe bigeze bandika ku muntu witwa Yesu wabyawe na Maria wakoze ibitangaza muri kariya gace. Nyamara ni inkuru yagombaga kuba yaranditswe. Kubera iki batanditse kuri uyu muntu? Nta uzi impamvu, gusa hari abafite uko babivuga. Uwitwa Thomas Paine wanditse igitabo yise Theological Works, kuri paji ya 235 yavuze ko ubukristu ari imyemerere ishingiye ku kwemera izuba nk'Imana umuremyi wa byose, ariko mu mwanya w'izuba hagashyirwamo umuntu wiswe Kristu, akaba ari we baramya bakanamusingiza aho gusingiza izuba mu buryo bweruye. Thomas Paine ni ubivuga. Igitabo gitagatifu cya Gikristu ni Bibiliya, Holy Bible mu cyongereza. Kuri Thomas Paine igisobanuro n'inkomoko y'aya magambo Holy Bible bishimangira uko abyemera. Holy biva ku rurimi rw'abanyafenisiya rwa kera, Heli mu kigereki ni Ilios, Ilios ni izuba. Ijambo Bibiliya cyangwa se Bible mu cyongereza, mu kilatini ni Biblia, Biblos mu kigereki bivuga igitabo, Heli Biblos cyangwa se Holy Bible cyangwa nanone Sunbook ni igitabo cy'izuba. Ibi byose niba ari uku bimeze, ninde wabitangiye? Ibyo twavuze muri iki kiganiro byose ni ibitekerezo bikubiye mu bushakashatsi bwa Peter Joseph, umunyamerika w'umwanditsi akanatunganya za sinema, yafatanije na Dorothy Milne Murdoch. Njye nitwa Ismael Mwanafunzi, iki kiganiro cyitwa Waruziko.